amaze umunsi umwe amaze gukora mariage no kumugabira umugana amubwira ngora nkubwire mugore wawe nabona ubu tugiye kubana karamari none dore ibyo ugomba kumenya njyewe nyuma y'akazi ntaye igihe nshake kuko mba nagiye mu kabari nkabona inshuti zanjye icya kabiri ntugomba kuntera kubona mbaza aho ndi kuko nagushinze kwa nyuma icya gatatu ntugajye untegereza nijoro kuko hari igihe ntazajya nawe umugore amusubiza vuba na bwangu ati mugabo mwiza icyo ntacyo bintwaye ariko umenye ko isaha imwe z'umugoroba buri gihe ugomba kurongorwa waba uhari cyangwa udahari ibyo n'ibindi